Urwangano rwa Rubindo na Kanjogera. Rubindo rwa Rusine yari umutware w'Ubuyenzi n'ingabo zitwa Interarubango z'Abahebyi. Uwo mutwe Rusine niwe wawugabanye kuri Rwabugiri amaze gupfa, azungurwa n'umuhungu we Rubindo. Ni ukuvuga Rusimbamihiriko, imihigo yo kurinda yararanye Rwabatambika wishe Bagabo baragamba, abagabo nta mwete bagira ngo yishe rubanda. Rubindo rero amaze kuzungura se, agira murumuna we Munyarubindo umutware we, amutwarira Indirira n'Interarubango n'Ubuyenzi bwose, mbese aba intebe ye. Haciyeho iminsi, impugu ya Butare Rwabugiri ayigabira umuhungu we Muhigirwa. Bibaye bityo, Rubingo amubera umutware w'Ubuyenzi, ariko nanone Munyarubindo agumya gutwarira mukuru we. Rubindo abonye Muhigirwa apfuye, ati: "Ubwo Muhigirwa apfuye, njye nta wundi uzongera kumpaka, nzihaka." Ati: "Data yahatswe na Rwabugiri ari umugabo, nanjye mpakwa n'umwana we ari umugabo, none apfuye ngo ngiye guhakwa na Kanjogera Interarubango batataguhaka se si we wimye u Rwanda?" Rubindo ati: "Aho guhakwa n'umugore namwinjira." Interarubango bati: "Turabyemeye, Rusimbamihiriko." Kuva ubwo rero Rubindo nawe ntiyasubiza amaso inyuma ngo ajye guhakwa na Kabare na mushiki we, yigumira i Buyenzi. Ati: "Nibadutera tuzarwana, nibatunesha tuzambuka tujye i Burundi, dore ko aho bari ku Gitwe muri Nshiri nta mazi aciye hagati uretse agashanga ka Rutigita n'Umwongere." Nuko Rubindo yigomeka mu Buyenzi. Ibwami bamutumyeho ngo azaze abitabe, yongera kuvuga rya jambo yabwiye Interarubango, ati: "Nimugende mumbwirire Kanjogera muti ngo Rubindo rwa Rusine aho guhakwa n'umugore ahubwo yamwinjira." Intumwa ziragenda zisohoza ubutumwa. Ibwami bamaze kubyumva batyo, batinya kumutera kuko bakekaga ko yaba yifatanyije n'Abarundi bari banywanyi babo, kuko bari abatasi kuva ku ngoma zo hambere byavanyweho n'Ababirigi. Ibyo kumutera bimaze kunanirana, noneho ibwami bigira inama yo kureshya murumuna we Munyarubindo. Bohereza abamutata bayoborwa na Bunyereri bwa Muhozi w'Intarindwa, ni ukuvuga ababazi b'ibwami, kuko bari bahuje umuhango. Bunyereri yari atuye i Kayenzi ka Gishubi mu Rukoma. Arashogoshera no kwa Munyarubindo. Agezeyo amutekerereza ko ibwami bamwifuza kandi ko bashaka ko ari we uzasimbura Rubindo ku butware bw'Interarubango. Munyarubindo amaze kubyumva ajyana na Bunyereri ibwami. Agezeyo bamugabira Ubuyenzi n'Interarubango, ariko ni mu mvugo. Bamushora igihango cyo kutazabwira mukuru we Rubindo, bamusezeranya ko azamuzungura amaze gutangwa. Nuko Munyarubindo arataha, ariko agenda byamuyobeye, agenda avuga ati: "Nzahingukiriza Rubindo iby'ibwami bambwiye, igihango kizanyica, kandi nindeka kubimubwira nzaba ndiye umuvandimwe." Bimubera urujijo. Ageze iwabo yigira inama ati: "Nzabibwira mukuru wanjye, igihango n'icyenda kizanyica." Nuko ageze iwabo ku Gitwe cya Birangirwa, yanga kujya iwe, aca kwa mukuru we. Agezeyo Rubindo aramubaza ati: "Si bwami ni mahoro ki?" Undi ati: "Ni meza kandi ni mabi." Araboneza ajya iwe. Bukeye agaruka kwa mukuru we. Akigerayo aramubwira ati: "Jya hirya ya kiriya gihuru, nanjye nkigume hino mbone icyo nkubwira." Ubwo ni uguca amaco yo kudatatira igihango. Rubindo ajya hirya, undi asigara hino. Araterura atumva: "Wa gihuru we, dore ko utava ku izima, ubu ibwami barenda kukwica, none wa gihuru we wegereye i Burundi, gerageza ucike." Rubindo ngo abyumve atera hejuru ati: "Rusimbamihiriko, sinacibwa mu gihugu n'umugore." Ubwo yavugaga Kanjogera. Bibaho. Haciyeho iminsi, ibwami bashaka kumutera, nabwo baratinya. Bimaze kubashobera bajya inama n'Abadage. Nkabahanuza. Abadage bati: "Nimuhore, tuzabibarangiriza." Barafubaganya, bohereza abasirikare i Buyenzi, bagenda babunze imyenda na z'imbunda bazitwaye mu birago. Bageze kwa Rubindo, abashoreje imyenda bati: "Nta myenda mushaka kugura bene urugo?" Rubindo n'abo bari kumwe basohoka baje kureba imyenda ngo bagure. Akigera mu rugo, abasirikare baba bamusingiriye, bitangira gusakabaka. Abahuruye kumurwanirira bumva imbunda zirabira, basubirayo biruka. Nuko Rubindo baramushorera, bamushyikiriza Kanjogera, aramutanga, arapfa. Rusimbamihiriko imihigo yo kurinda yararanye Rwabatambika, uwishe Bagabo baragamba. Abagabo nta mwete bagira ngo yishe rubanda. Apfa akurikira Rukara rwa Bishingwe na Basebya ba Nyirantwari ku Rugezi. Munyarubindo rero asigara mu Bahebyi. Bukeye bagabanwa na Sebagangari ba Runanira.